ubuse turetse kubera iki ngo ubita ngo eh ngo ngo pasteur ngo noheri aba basa ngo pasteur Claude abana ba pasteur ariko naba pasteur nyamona kuri imana bose ngo bakorera imana ariko sha no kuri mukabeshye pe aba ntagara ba pasteur aba nabahantu zibinyima kora ko mu minsi ya nyuma bazabaharura bizi neza ko muri babivuga wowe utekereze neza niba uri kubona uyu ngo ubita ngo ni noheri ngiye kintu zicyo nikimwe uyu ngo anwa namayoga aranasinda namavideo mwarayabonye anwa arya n'ingurube n'ibiki byose arabirya kuko bidatinze no mu minsi bicyaje kubona hazamo no butinganya ba pasteur babatinganya baje gusengera batinganya bagenzi babo nibitinda nabyo rebo ngiye mu musango sinjye nambara imeta arambwira ati hari meta ebyiri zasanga iwawe izo meta ebyiri zizaza nizo bazakorogeramo ntabwo uzigera ushaka uzabaho ubuzima bubi urumva yego ubabaye Yes, reka nangire mbasuze nse bifurize gukomeza kuvuga neza umunsi ku munsi aho mwa muri mudukurikiranye mbabwira ngo nyamureka dukomeze twagure umuryango cyangwa dukomeze twagure imbuga y'abantu badukurikiye aho icyo usabwa wowe utarakoze subscribe no kuyikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro bitandukanye ndetse mujye munaduhereza commentaire mutubwire uko ibiganiro byacu mu bya cyangwa se icyo twakongera mu biganiro byacu kugira ngo tujye dukomeza tube turi kumwe umunsi ku munsi nyitwa Muhire Jason nige mukomeje kujya mubana nawe umunsi ku munsi mbabwira ngo tubifurije ibihe byiza imbere yanjye murahabona kavukire w'inyamirambo aho uyu munsi twatembereye twagiye inyamirambo kavukire umeze neza Muhire ni fresh byatare bro koma nasabona uyu munsi wono tishimi Regu nyine uri naje mu biganiro bameze nk'waje gukebura abantu. Kandi nyine nkangamba nibere mu kazi kanje k'umuziki. Yego. Ho nyine tumba nca kujya nyine abantu batabanze nyine mu muziki bitandukane na Mike Mobuzi nyine wonde. Mike mu hari kibazo abantu bajye bibaza. Yego. Bakubaza ati igihe cyose ko tukubona mu matiku atundi umuhungu ajya afata umwanya wo kujya senga cyangwa se wo kwiragiza Imana. Kandi kunzi neza ko wanyu mwakuriye mu bakristo. Undo uje usenga Muhire ntago nakobeshya pe ngenda senga ndetse ni nayo mpamvu ngiye nemera ko nkira hanga ese wemera imana kibaho ngiye nemera ubiteka kahari nemera n'imbaraga zawe ese wemera ko imana ibaho nyine ngiye ndabyemera cyane ni imwe niki kikwemeza ko imana iriho idufasha ika nesungu mbayeho kubera ko hari undi muntu ufite ubushobozi mama ajya kumbyara hari nama twagiye n'ubiteka wangiremo Harukuna abantu benshi bavuga ngo ese ngo Imana ngo iki bakaba ngo abantu bamwemera abandi ngo bahemera ngo bande ngo abandi bemera bande abandi ngo arabo basenga ngo baramutse baya amafaranga nkibaza sinzi umunegeze kubona niba kuri Twitter ariko vuga ngo niba ngo ngutemera ngo kwimana ngo kigisheke ngo niso wagishyizemo isukari oya ngiye man kubera ko nyina hangara ona ndi muri societe y'abantu ngiye banze sibyo nago macaka kugira ngo uriye twajye mu biganiro bitandukanye n'ibingire ako muhi Uzi impamvu ra showbiz yo mu Rwanda hangahangiye nyibona mwe bibazo turimo sibyo nuko bera yuko ahantu hari ukuri bahashyize ikinyoma sibyo kuko nk'ubu ngo uke nakugira cyo nk'abantu baje bavuga ibyiza mu gihugu basimbujwe kandi binyuma kora ko imbaraga ziza mu gihugu zivuga ibintu bibi ziri kwiyongera kora nziza ari zihari ese turetse kubeshya nk'ejo bune ntabwo wabonye ibintu bya pasteur mwari mu muri rukankamo ababateka babanyabinyoma abazima ababeshya kandi ikenze ikintu uko bakomeza kubeshya abantu kandi hari abantu bazakabakurikira uvuze ko bya pasteur cyangwa se ku bakozi b'Imana twe niko dubita muri imihanda ugibije saga yashize cyangwa se yabaye ndetse yaje no kurangira uwitwa Apostle Yongwe afunzwe ndetse nyuma yaje no kuburana aho yarakurikiranyweho ibyaha
birimo n'ubwambuzi bushukana aho hari abantu batandukanye bajye bamweza amafaranga kugira ngo abasengere ngariko bikarangira ngo amasengesho ngo atabagezeho ibyo ni byavugiye mu rukigo cyangwa se ni byatanzwe n'abatanga buhamya bajye babigaragaza bavuga yuko ngo byarubwiye sukoro ngo yagiye bakorera wowe ku giti cyawe umva uyu munsi ijambo ry'Imana cyangwa se bano babwiriza butumwa harimo abesukoro muhire ikintu nagufa igisubizo naguha nyine kiroroshye cyane kiroroshye pe kuko ngiye cyo navumbuye cyo muri media ya Nyarwanda ukuri kwasimbuje ikinyoma waya ndashaka kugira ngo ushyo ndabona agira ngo no ngura tuje oya man nase ngiye nyine ndasenga nabikwemere ariko nureba neza uyu yongwe sibyo ngenda byo kugwa ndi kwenda service ahangaha kuri gritano hirya mu Kiyovu amubwira ngo amusengere iki kigano banze kucyaprodinga kuko ari ikintu nge nabonye uyu ngo ni yongwa akora ntagara mu pastor ukora ibyo bintu aba ntagara a pastor kuko aba ntago abagiranye n'abandi n'ese ngombwa ngura umuntu umusengere kugaha cyangwa ku ngufu ibyo ni ibyanyu mwashyize ko burangiye showbiz ngiye nkoro bukunite ngiye no kugira ngo nande mu byiza mvuga ukuri nyine nta uriya ngiye ndi kuvuga urubyiruko ari umushobora kumva ati umuntu ni ikigoryi yarasaze ariko iyo bigeze ku ijambo ry'Imana ngiye mbasereye bro ngiye mbasereye ntuzambone gutya mana ndavuga amagambo uyu yongwe n'umupastori w'inyama pe nta muntu ufungwa ari umupastori yego ishyira mu nyoro bwenge za wumve aba pastere kugira ngo aze gusanga ahantu uri ubuse turetse kubeshya uyu nguyu bita ngo ngo pastere ngo noheri aba basa ngo pastor Claude abana ba pastere ariko naba pastere nyamona kuri imana bose ngo bakorera imana ariko sha no kuri mukabeshye pe sinjye mvuga ba pastere ngiye ngendera kuri bya iyo mushobizi ngiye no bahubiteka nago macha kugira ngo ngiye mu byo bintu kuko nago ingero zifatika nk'uyu nguyu pastor noheri sibyo uyu nguyu aturuka ufata umuntu ukajya kuvuga ngo ugiye kumushukisha ngo ibyo ngo by'amakanzu ibyo kurya noheri n'umwe wavuze ngo azarongora nuza ngo umugore wa nuza kame ngaho ibaze ngo azarongora yabanje kuvuga umugore wa nuza wa nyakwigendera nuza Theogene ngaho ibaze n'ukuri ubwa kabiri agaruka avuga yuko ngo azarongora ngo ari yakuru ngereka ngo usaba aka kantu ngo bwari ubuhanuzi ne pastor Noheli nta kibazo arahanura reka mbyemere ko ari abantu kuko guhanura nemera ko ari imbaraga y'Uwiteka igukoresheje kuko muri bibiliya haravuga ngo urumva niba nibuka neza ko havuga yuko ngo iyo mbaraga izaza ikakujyamo urumva nawe ugatangira ukagira umwuka nk'uwo yari afite sibyo guhanura ni ibintu bibaho nawe wahanura bitewe nuko wizera kandi Uwiteka arakugendera nese muhereka nkubaza ubu pastor Noheli asengera hehe harusengera uzagira avuga ko ari umuvuga butumwa nyine ngo kandi afite ahantu ngo ajya akorera ngo ibiterane ari ku rusengero rwe narwo nzi nyine analiza nawe urebe nta ruharuro ariko ngiyewe iyo ngiye kuvuga iby'Imana ngaragaza n'insengero zihari tugiye kuvuga nk'uyu pastor Apotre Mignone sibyo uyu ni umuntu ufasha urubyiruko afasha ababyeyi kugira ngo abasanishe even hari n'amakuru nagiye menya urumva yuko uyu mubyeyi yagusengeye urumva ugakira ntago igihe najya kubisakaza ahantu sibyo iyo ukuri ubuke mu rusengero rwiwe urumva yego akagusezeranya ibaze yuko agutwerera ubwe kubera ko afite ibyiza ashaka kugira ngo agufashe wenda ubuzima bwawe uhinduke miliyoni y'amanyarwanda harabo njya mbona nabo ngo baraguheza amafaranga bakabyirata ibyo nese uko byari ibintu byanyabyo tureke kugira ngo duse ngiye buramvuga abantu ibi byisi ndo ndakora kora ko ngiyemba ni mu ishusho biza ariko iyo bigeze ku mana nkira ku ruhande sibyo ubuse tuvuge ko nkungu uyu nabonye bitango pastor Claude Pastor Claude uyu nguyu harya niba atuye ngo he ni atuye Pastor Claude Meroka numva ko atuye mu Bugesera ibaze kuva mu Bugesera ngo rukuza inahangangaje ku binyamakuru ngo uje kugira ngo utange ubutumwa ariko bikarangira no cyano yariko nyine namacano wabyumvise namaca aba ntagara ba pastor aba nabahantu z'ibinyama kora ko mu minsi ya nyuma bazabaharura bizi neza ko muri babivuga abahantu z'inyuma bazabahari sibyo harabo uzajya kubona ukabona nka wundi agiye kubona mbona bamwe bagiye bashaka kugira ngo bakoreshe abantu bakora amashobiza bazane muri mu nsengero bavugisha amagambo adafashije muri kubeshya abantu mfite ingero z'abapasiteri beza ngiye nakubwira ngiyewe nzi yaguhanura n'ibintu bikakubaho cyangwa se akagufasha kandi ntajye kubyigamba wowe utekereze neza niba uri kubona uyu nguyu bita ngo ni Noheli ngiye ikintu z'icyo ni kimwe uyu nguyu anywa n'amayoga aranasinda n'amavideo mwarayabonye anywa arya n'ingurube n'ibiki byose arabirya kandi nzi ko mu myizere y'abantu sinjye nkunda kujya mvuga uruhande nk'urunguru nigisha ubutumwa nk'ubu ngo ngiye ntago abantu benshi banze mu ishusho wenda
ariko nyine ndi muri karitsi njyanga bro ni ibintu bisanzwe tu ubutumwa bwiza nge ndabuze ko mbugira nabwumva kuko nge nakuru mu muryango w'abadeve buri ariko uje ufata abantu ngo babasenga nge ubinyandike muri comment nyine ndaguseka yebwe nyiri uko mbona nka ndi kigoryi ariko ukuri kw'Imana ko kurahari kuko witeka numwe ntago waje wiremye ufite ubakuzanye ufite n'impamvu wabonetse ufite n'impamvu uriho yego nibori ya nyine satani yaramubonye kugira ngo amukoreshe muri waburyo namukoreshe kuko se kiba afite imana yasubwo kuri Imana yagukoresha uza uvuga ugaragaza kunywa amayuka cyangwa se uvuga yuko umwe inzoga so wabanye waho ndi wigeze gutanga amafaranga mu nyakabanda se nkuri ya nuza muhe Joshua Prophet Joshua aba bantu ngo ba Prophet Joshua sibyo abavuga ngo basengera Imana ngiyewe n'ubushaka kugira ngo urumva ufate umuntu ubuse mvuze yuko bavuga akajya mu bapfumu n'urugero urundi none nibuse neza uyu Pastor Claude bivuga yuko none ni nawe muvugize wayongwe wayongwe eh kandi uyu n'umupfumu yongwe se oya ntagari yongwe uyu ngwi bita ngo Sarongo eh ngo n'uvugize wa Sarongo kandi yongwe bavuga ko ari umupfumu ngagenda no hejuru y'amazi Sarongo Sarongo ngo n'umupfumu mese akamuhi tekereza neza niba ushaka kugira ngo ubigishe ubutumwa bwiza ugafata umupfumu akaro mugendana uyu Pastor Claude urumva ari ari umuje kwigisha ubutumwa bwiza Pastor Claude kuba niba hako nanjye ndibaza Sarongo tumuze neza ngo yavuga ko ari umupfumu yego numuganga numupfumu afite ibyangombwa se ngo numuganga afite ibyangombwa se ko ari umuganga simbiza ariko abaganga se ntubaze ko bakora za CHK numuganga wa gakondo se harya ni ko babyi ntugafate ibintu by'uwiteka urumva amagambo witeka yagiye akoranya abavuga butumwa bagiye bacira kugira ngo intumwa zagiye zicira zikora ibyo bitabo byandike ubigiranye n'abantu nk'aba ngabaje ngiye mvuga abantu bafite ibibazo abangaba bo bararengere pe na leta nishaka ibarebe kuko nushobora kugera ukajya za muhanga cyangwa za gisenyi ukajya gufata umuntu ngo ugiye gufata umugore mugenzi wawe umushukishije amakanzu ibyo naragiye mbyumva Yoni story yabaye ariko rundi imaze gusaza ngo ya Pastor Claude ngo namuna Pastor Mutesi ngo yamushukishije ngo ikanzu y'imijana 50 ngo yamujyaye muri hotel ngi muhanga muhire iyo nkuru wone ukikiyumva uje menye neza ko abantu bari mu bucuruzi izi YouTube ziranga zizakorishyana sibyo kandi twarumvaga ko Pastor Mutesi ngo yarafite umugabo ngo hanze ngiye kavukire nishimira kuba urumva ngiyarwa n'umubyeyi w'umu mama sibyo kuko bidatinze no mu minsi mikeye yakona hazamo no butinganya ba pasteli babatinganya baje gusengera abatinganya bagenzi babo nibitinda nabyo rebo nje nishimira ko nabyo n'umubyeyi w'umama nkishimira ko nemera tegeka 10 y'uwiteka nkishimira kuba nyine ndi umunyarwanda ndi umwana w'umunyarwanda nkishimira kuba nkundi igihugu cyanjye ariko nitujya mu by'uwiteka bibiliya yera ishyira ku ruhande biriya bifite ukuntu bisomwa ntaga rino bisanzwe mana urumva ese uyu ndi kunyandikira eh urumva yego bifite ikintu bikorwa ku ruhande wese rutayisere uramuzi ubuse bafata okay nange kwikubwira uyu rutayisere amugeranya n'uyu Claude uyu ni umupasteri rutayisere wagiye akora ikorwa byiza muri societe agafasha urubyiruko agafasha aba papa agasengera abantu imitima igasani akabasana imitima kandi ibyo bintu byose byabaye ntago yagenda ngabyirate ntago ndiye mbona nabyirase ibyo ikorwa byose byiza nk'uyu rutayisere aba yagiye akora abantu cyase yagiye afasha imiryango ka YouTube channel ndakubwiza kuri pe ntaca nagira ariko tuzi nyise nyine ubutumwa bwiza ntago uhatira umuntu iyo marayika ukebura akugezeho arakugarura nabonye abantu mukora nibirori byo kugira ngo bamugire bamusezerere bamuhaye pension bamuhaye n'imodoka ariko nyine birangiye we kuri ngewe bibona nkaho ari neza wagiriye abantu igende kugarukira kubera ko uwiteka ntagagurishwa niba ugiye kumugurisha agumenye ko umuvumo uri kwirahuriraho umunsi uzakuzira uzabura aho ucikira kandi kuko ngiye neza birake man uzibure iyo ntora ngiyewe nshobora gutukana nkakora ishoka byose ariko ijambo ry'uwiteka nigezeho funga full stop ape nago abantu bajyaga bagira ngo uri igisazi ah nawe ndigire kije ngiye ndese buriya ibiganiro ni ibintu bisanzwe uko naje gusanga abamwe tumuba buto turi kumwe nyine bashaka kugira ngo akotinge kubyo uwiteka n'ubuzima bw'umuntu buriya uwiteka kubamo sibyo kuko muri bibiliya haravuga ngo umubiri wawe n'usengero rw'uwiteka ibyo ndabyemera niba washaka kujya ufata umubiri wawe urumva ukoresha ibyo ushaka urangiye nzavuga amagambo kuko nzi ko mu gitondo agenda nkihana uwiteka akambabarira
nkanashaka no kugira ngo mbaturwe mu byondemo ariko nubijya gukira mu by'Uwiteka muhi ngiye rwose ngo mitangusiga ku ruhande nkabara abantu ngiye ba Claude na ba Mutesa bo bose uri kuvuga bo ngiye bashyira ku ruhande nikaje umbwira ibyo ngibyo ugiye uvuga 155 AM yashatse kuyobya uburari uvuge coach Gaël uvuge Bruce Melody uvuge kavukira abantu to turi kumwe duseka nugera ku jambo ry'Uwiteka ugiye ubanze umenye neza yuko uri gukora icyo cyaha ni nk'abantu bashaka kujyana idini ya Islam n'andi madini wishaka kugira ngo ugeranye amadini kuko ari amadini afite impamvu ariho afite impamvu ibyemeza even se nabishizeho uwakuze usanga iwanyu basenga ubikuriramo iyo dini ni swariza nago ngiye gutukana aha ngavuga ibyo Uwiteka kabisa ubwo niwe ubivuze ngiye ntago najya gufata abahanuzi b'ibinyoma kuko nzi ko ngiye bavuze ko bazaza ngo majyane n'abo bantu muhe ngiye ndasenga pe ngiye ndasenga rwose suzi ko nawe mutingiye namusengeza aka abantu barasetse nguhiga uko nguhe akavukire ngo arasenga ntasenga se ntago ndi umuntu yego ndi umuntu nanjye ahubwo man nimujye mubona mugeze no bujambo ry'Uwiteka bari abantu mujye mubashyira ku ruhande bari n'abantu akwiye gucibwa bakaba ibivume kubera yuko ibikorwa cyane cyane ko benshi basigaye bafatirwa no mu makosa sese ubibona akanafungwa ahubwo banasinze bagize bate ibaze nk'umuntu uvuga ngo yacyuye indaya kandi ari pasteur ngo ni pasteur gusa ubwo ni pasteur amavuriro avuga ngo turakuroga ngo turakurogesha ngo tugweze ngo umugore ngo tugwe amafaranga ndabyemereza mbaraga zirahari bakurogesha ese kavuki wemere yuko umuntu ashaka kugusengera ukazabona umugore yewe eh cyane nakubwiye ngo imbaraga y'Uwiteka irakora n'ese ubwo wemera yuko umuntu ashaka kuza akazana ubuhanuzi avuga yuko azarongora umugore warunaka ibyo byose ugusebanya ngiye kukwereka akantu iryo ni sebanya rikabije cyane burangiye ni nyavuga show bizarebye neza sinjye nibase imiryango y'abantu ariko reka nkubwira aka kantu wenda ni ibintu byambaye mu minsi ishize ha haru umuji wanjye wo muri Karabaye urumva bamwita The Butcher urumva man ikintu cyabaye ibintu ndi kuvuga ntabwo nkwiye kubivuga n'ubuzima bwanjye bwite ubu ngubu sinakwiye kubivuga ibintu yarashe asanga nyine twicaye ku muhanda akakora imba mvuye muri studio twikwame ku muhanda arambwira se Mike Mob biti ni byiza arambwira ati rero ndakubonye ndakumenya narisazwe nkuza warunzi ati oya ndambwira ati tuhe ndabwira ni antu yahangana mu musore karitsi arambwira ati reka nkubwire hari impeta ebyiri uzasanga iwawe mu rugo njye mu musango sinjye nambara impeta arambwira ati hari impeta ebyiri uzasanga iwawe izo mpeta ebyiri zizaza nizo bazakorogeramo ntabwo uzigera ushaka uzabaho ubuzima bubi urumva yego ubabaye man kuri njyewe bitewe nuko nubaha nyine njyewe urantinya umuntu njyewe umukora nk'abakecuru bazaga kubwira amagambo abwira ati wowe uzakizwa uzagera nk'abigera ku ruhande yaraje arambwira ati izo mpeta n'uzibona ukazikoraho bazakorogera mu mpeta uzazigendere kure arahaguruka arigendera sinari muzi afite bibiri abarokore bafite ukuntu babona bo bafite ukuntu njyewe nizera ko iyo basenze Uwiteka basubiza birabyivuga ngo nabapfumu ngo nabake Uwiteka arazuye byabaye ni byo byagenze ndakubwiza ukuri ngiye muhi ndatanga umugabo ku mana yo mwijuri yonyine na mama wambyaye ibintu arabiza naragiye ngeze nsanga impeta ziterize muri salo ku meza ndamaze mama se ndabose me izi mpeta zageze angaze zite arambwira ati ngo hari umuntu wajanga aha ngo arambwira ngo zifate ngo shyira ngara zo muhereza ngo zashyira ngara none nagiye kuzikora mpeta mbyibuka wazikozeho nari ngiye kuzikora gutya eh mpeta mbyibuka uhita ubyimba mpeta mbyibuka eh maze kugira ko tuvuga ni bwa buhanuzi burasohoye ngende umunyabyaha ndabizi nshobora kujyanda nkatukana nkakora ibiki ariko nige mbese niba uvuga ugacumura wahagenda ugacumura ngiye naragiye mani ndapfukama ndasenga urumva mani abantu basenga babaho banahanura ibaho ariko nibo baguhanuriye ngo hariya kuri ngura murongora use hariya kuri nawe Tugana ku musozo niki wabwira no bapasteri bitwa ko bakoresha no murimo kugira ngo ahubwo biyaturireho ibintu runaka bavuga yuko basengera abantu ngo bakabona abagore basengera abantu ngo bakabona amafaranga kandi nabo ubwabo nayo bagira niki kintu wababwira nyine ikintu nabwira nuko Uwiteka ari umunyembabazi kandi iyo kizagera urumva akabagarukira mwitonde murebe byo muri kora ko mutarimo murarogora urubyiruko mutarimo muravanga ubutumwa bwiza n'ububi kuko Uwiteka n'Uwiteka utanga imbabazi niwe wakora ibyaha igihe umba azakubabarira yego nyine icyo nabwira cyo
ni na byiza ngiye ku Rwanda rurarwa ibyo numva mvuga ni na byiza kugira ngo bikore kubera yuko nyine bituma abandi bigishirizwamo ariko nyine nanone kundi ruhande naga ari byiza ntago bisa neza pe nge ntago nabikunda nakanuka bicyane ubiteka ngenda mwuba eh kandi mana ntuzungiye kumbaza iki kibazo none ukuntu nyine nakonje nago bisa neza eh imbimbo nkunda guhora nshyuki nyine abahungu turi mu buryo go twishimye eh that's it bro mureke ibyo bo burakoze cyane katugushimire